utambagiye n'umukobwa, umukobwa ndetse abe nawe umwisabira ko adakoresha agakingirizo. Bamaze kubikora, Joyce aramubaza ati ni ko muko, mbese ubundi ubwo nta SIDA urwaye? Umukobwa aramubwira ati wapi, mperutse kwipimisha rwose nsanga ndi muzima. Nuko umukobwa aramubaza ati none se kuki ubimbajije? Joyce ati nagira ngo numve niba nta yindi SIDA nongere kubona bimfite.